Yes, we mama we ni ya time ndagira ngo mbanze mbibariza aba basore batatu muri mu nababona hari abantu barimo kubabona bakagira ubwoba kuko ibintu baraye bakozwe n'amateka atazabaho muri game nyarwanda bayita Sikosa operation te ubwoba yabayeho. Yes, we wagiranye na operation Eastern Condor. So nkuko mwarayi mubibonye rero ijoro ryahise abasore batatu bakoze collab cyangwa se bashyize post ifite collab abanyarwanda bose baratungurwa yari element bita Kevin Kadeno bita Theben Tiger bavuga yuko batangaza ku mugaragaro abantu bose babireba yuko bagiye gushyira hanze indirimbo ubafatanyije abantu bataye umutwe. Abakunzi b'umuziki nyarwanda baravuga ati si twigeze tubona ibintu nk'ibi ngibi. Iyi announcement ntago twe tuyitegereje. Bamwe bati ntago byumvikana. Element from 155 AM ari gukorana na Tiger igisamagwe ari kumwe no bita Kevin Kadeka Dennis Papagigi bibaho gute. So urugambo rwinshi rwavuze comment 1400 zirenga. Abantu benshi barabaza bari bafite ikibazo kimwe nshaka gusubiza akakanya. Ngo nurese ngo Element it's a little bit.